kapfa kubona cyanzaniye inyungu. Navuze ati kuja ku musozi ndabona bimfitiye inyungu. Naho ingaruka zo kuvuga ngo gupfa nkuko icyo gihe bahatemaguraga abantu n'umusozi wa Gidurayi. Narahagiye mara iminsi 14 mparara, ubwo urumva nyina bahansanga nsangaga imbwa nsangaga abantu hari hateye ubwoba. None wewe urumva twagufasha iki? Bambaza. Nababwira ati munemereye nje mwombarika. Arambwira ati taha ejo mu gitondo uzaze tukubarike. Bataha ngeze mu rugo cyo mu gatondo azokanye ibyishimo byinshi kuko nariko numva ngiye gukugwaho umutwaro. Turabaramukije cyane aho muherereye hose ku isi abakunzi ba metosi kandi turizera ko umeze neza ariko kandi niba utameze neza areka tukubwire ngo wihangane nta handi Imana idakura umuntu kandi nta handi Imana itageza umuntu aho waba uri hose Imana ibasha kwakugeza kuha gukura kandi aho waba wifuza kugera hose Imana ibasha kwakugeza kandi niba usizeye utamena ayo munsi rero uko dusanzwe tubategurira ibiganiro byiza ibiganiro bishimishije twabateguriye umuvugabutumwa evangeliste Evangeliste arahantu mu giterane twahuriye turakubitana akora igikorwa cyiza cyane numva kiranshimishije niyo mpamvu rero twamutumiye kumufatisha biragoye cyane ariko turashima Imana ku Imana yamuduhaye reka ne kubitisha amatsiko reka musabe abibwire muraho neza turaho amakuru amakuru ni amahoro urakomeye turaho tumeze neza ngahe ibwire abantu bagukurikiranye amazina nitwa Twishime Prince kabamvuka mu bwoko bw'abanyamurenge umuryango w'abasita ruguru ni mu Minembwe ahantu bita mu Bidego batwa yita Munyamahoro Jotam atuye mu Bugande ariko nje ubu ngubu mbarizwa Nairobi Kenya kaba ntuye mu Wiki nkaba nsengera itorero rya Goshen andubatse nta mwana ndagira urakoze cyane Prince Evangeliste izina Evangeliste ndagira ngo ni ryawe nturi umuvuga butumwa se umuvuga butumwa buri muntu wese ni umuvuga butumwa koko amaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wese yahawe kuvuga ubutumwa bwiza. Sindabisigirwa amavuta ariko ndo muvuga butumwa ndabyemera kuko mfite agakiza. Ukaba n'umunyamasengesho cyane. Amasengesho ni ya buri muntu wese. Ndabigerageza ankora uko mishoboye kuko nkunda Imana gusenga ndabikora ariko sindagera mu rugero nifuza. Ukaba n'umuyumbe usirimba cyane ndakubona kubisa imigeri n'ukuntu uri gasongo ndavuga utaraba ukuntu iriya mu kirere ndakubona cyane ukunda igisirimba ukaba n'umuntu n'umubyinnyi niko navita gisirimbe kubyina ubundi si cyane ariko nkizwa nakishijwe nafatiwe mu gisirimba nico kintu cyazukije amarangamutima akinsingiriza Yesu Kristo nico cyumba canzamuye mu bwiza okay turaza kubigeraho cyane kuko uyu munsi twagutumiriye ngo tuganire kandi ufashe abantu benshi imitima ibikeneye gufashwa imitima ibabaye imitima ariko mu buzima busanzwe wavuye iriya ruguru ufite imyaka ingahe? Navuye ruguru mfite imyaka 18. Hari 2014. Cumi n'umunani. Ubwo nuvuga ngo ruguru hose urahazi? Ruguru hose ndahazi kabisa ndetse ukazumanuka kagira za Rurenge. Warasuhuye se? Narasuhuye kabisa. Izi zanyarushaga urazizi? Ndazizi cyane. Sagatekere. Sagatekere na zasamunye. Izindi mbuto izuvuka.
nizufuka n'inkeri n'imbuho ariko ike ariko nari inkeri cyangwa n'imbuho nimba warasuhuye ndumva uri umuntu kabisa warukomeye wasuhuye ukaja zarurenga narasuhuye kuko navutse mbana na sokuru anigisha kuragira nakundaga umwuga wo kuragira cyane korari sinigeze nijamo ahubwo ni kanisa sinari ndizi abandi bajaga gusenga nje ngafata imyenda nkaja gufura ngafata inkoni ngaje kurajya none wari umunebwe cyane umunebwe bwo kuja mu ikanisa ntabwo nabyumvagamo kabisa umpira si cyane nakundaga kureba ariko sinawukinaga cyane iriyo havuye urangiriza secondaire primaire oya iriya nahara nahavuye ndangije wa ndi mu wakane wa secondaire nubwo ayandi mashuri wayakomereje no mu mushasha amashuri yandi nayakomereje Bukavu nzi Bukavu nubwo nahise nzino 2018 Okay, biza cyane prince kugandira bari byiza. Kugura twatwe mu dukumbura ruzuru cyane nyine kugira ngo nacyo kiganiro kenshi tukangurira abantu. Aha. Tuvuye muri background yawe none turaje mu ntego yacu y'uyu munsi yatumye tugutumira yivuga butumwa evangeliste. Hanyuma ariko hari ahantu nabonye wakoze akantu nijya nimba nabyita ngo nagasha twabonye mu giterane bahita bahagurutse umuntu ngo hari umuntu ukeneye kubarikwa kubarikwa ni terime nyine kubarikwa umwana na ndagira ngo birumvikana ni umuntu ukivuka ataramara amezi makeya cyane bazakundana iminsi munani kuzamura hanyuma bakamubareka ni nko kumuhesha kumuha umugisha ego hanyuma akazakurikira izindi etape zigiye zitandukanye urumva rero abantu benshi bazi ko ari ibintu bikorwa n'abantu batoya cyane bakivuka ewe tujya kubona umuntu w'umupapa seguna ngo bake ngo hari umuntu ugiye kuba ngo kubarikwa tubona prince ahagurutse kiriya kintu cyasekeje abantu cyashimishije abantu bazibajijeho no ni impamvu twatumye tugutumira ngo ubwire abantu ababyibajijeho ubasobanurire uko byaje uko batekereje kubari kubanzu ubisobanure byagenze gute iyo wabitekereje murakoze cyane iyo ni histori ndende kuko nibirebire cyane ariko reka ngerageze mbikorere resume ubundi sinakubwiye aho navukiye je navukiye mu Rwanda kurira muri Congo navukiye igitarama navutse 9/6 tariki 10 z'ukwezi kwa kabiri ndagira ngo situation y'ico gihe mu Rwanda irumvikana yego hanyuma sinabarikwa kurababimbwira ndetse bakakomeza kubincokoramo bambwira ati tiwabaritswe tumwana utarabaritswe dore ntaja gusenga ariko utarabaritswe yoja gusenga bikura biri ku mutima wanjye habaye 2014 nibwo nakiriye agakiza ukiraho nuvuga ngo mbese impamvu utabaritswe ni zatewe n'impamvu ni circonstance bitewe ni ibintu igihugu cyari kirimo wewe ntibabona umwanya wo kukubareka mbese yego hanyuma naringeza kuvuga 2014 abarwo nakira mwuka wera ndakizwa ngasenga tampano igaragara hisi icyo gihe impano navuga ko ari nayo ngenderaho kuri none nasengeraga ikintu nkabona kirabaye narizeraga kuvuga ngo nahoranaga kwizera mu buzima bwanje byageze naho umunsi umwe mpura n'umwana w'umuhungu wari warwaye cyane ariko akaba ari umwana ukunda imana yarabyinaga bikanezeza
ndamubwira ati njewe sindaka kiswa nimukumva nshaka gukizwa ariko nagerageza kurwana mva hondi bikananira kuko numvaga kunza imana cyane ariko ninjira mu rusengero kananirwa kuba mu rusengero indani ngo nje muri korali ariko numva nshaka imana n'umunezero nsanga hondi ndamubwira ati vayo hano tuganire je ngiye kugusengera tundebe undi we je nsengera ikintu kigakunda icyo ngusaba niki wenemerera ngusengera urarwaye ndabizi ko bari mukujana mu mawombi ngiye kugusengera kandi nzi kuri bukire kandi kindi kimbabaje mbabajwe n'ibintu bindimo nabuze uburyo mbisohose rero wewe ngiye kugusengera ndaguhereza impano zindimo ibi bindimo bigende bikurinde tukongere kugwara ariko nanje ninkizwa kacino migozi nzabikwaka urumva cyari ikintu cyo kwizera numva ko bishoboka kandi numva ko nzongera nkabimwaka turatura turaza ngeze hano muri Kenya 2018 mpura na wa muhungu puye na wa mwana w'umuhungu duhurira mu ikanisa ico gihe nari naratangiye kunezerwa nafatiwe mu gisinema kuko nabivuze atambuka imbere ndabyina igisirimba kuko korari sinayibagamo ubuzima bwa gikristo bw'ubusabane mu ikanisa ntabwo narinzi amuhungu ndamwegera ndamubwira ati tuje ku musozi gusenga tugezeyo turasenga ndamubwira ati gihe kiragese naguhaye ibyanje ugomba ubinsubise kuko naje ndumva natsinze satani igihe cyageze cyo kwikorera cyo gukorera imana turwana n'uwo muhungu dusenga cyane turasenga bukeye nasenga nkumva ndimo ndarwana kuko buriya mu buzima uko imana yandemye sinumva ko ikintu gishobora kuba habuzira impamvu kigenderamo ariko sinkimenya kavuga ngahari n'uburyo bw'agakiza bizarangira kugeza aho nagiye ku musozi mara iminsi 14 kuko mu bundi mu buzima ikintu nje mbona kimfitiye inyungu sinita ku ngaruka ziri buvemo kapfa kubona cyanzaniye inyungu navuze ati kuja ku musozi ndabona bimfitiye inyungu naho ingaruka zo kuvuga ngo gupfa nkuko icyo gihe bahatemaguraga abantu n'umusozi wa Gidurayi narahagiye mara iminsi 14 mparara ubwo urumva nyine bahansanga ansangaga imbwa ansangaga abantu hari hateye ubwoba ariko kuko nari nzi ko bimfitiye inyungu mu gakiza ndavuze ngo ndabikora hanyuma ndashaka nashatse nashikije umwaka ushize 2020 ari tariki 19 z'ukwa 12 mba mu buzima bwo gusenga ariko nanone kumva ndimo ndagwana mu buzima gusenga kumva ndarwana haba ninjoro kumva ndarwana bitero biza ninjoro ndwana nzuka ninjoro ndwana numva biraremera ndavuga ati ibi bintu bifite impamvu mbwira umugore ngo dufate amasengesho y'iminsi 7 twiyiriza iminsi 7 irangiye ijwi riraza ati ongera indi 2 urabona ndaguha igisubizo sinamenye igisubizo icyo ari cyo ya minsi 2 yaje kurangira mbona urwandiko nabonye rwari ruvuye kuzimu urwo rwandiko rwari rwanditseho amagambo menshi ariko ijambo ryanteye gusohoza ubwo urwandiko rubona mu nzozi rwaraje vis-a-vis ruraza urahantu mu masengesho nari ndi mu rugo iwanjye rwaraje ruraza kabisa rwaraje nararufotoye rurahari n'ubu ndarufite urwo rwandiko rwanditseho amagambo menshi rwa shitani mbese n'urwandiko kabisa rwa shitani yari yaranditse n'abakozi biwe kuko satani buriya akorana afite abakozi akoresha hanyuma rwari rwanditseho ijambo rivuga ngo uri igitambo c'abakurambere ndisomye ngira ubwoba ibi nibyo narwanaga nabyo ndi igitambo c'abakurambere
pita mbihuza na rya jambo bahura bambwira ko ntabariswe ndebze neza uburyo ruguru babikoraga ino nubwo batakibikora cyane baje kubarikaga umwana hari indahiro barahirishaga ababyeyi tuzamurika ibigirwamana wemeye kumuturira imana tuzamujana amafumu igihe arwaye ibintu bisa nibyo mbyibutse ndavuga ngo gitambo c'abakurambere aho sinatambiwe imana kubiyongeraho ikintu kivuga ngo umwana wese w'imfura azatambirwa imana nibuka ko njewe rero kira kintu cyo kubarika uriya muhango utabayeho ndavuga ati singomba kubiceceka nongera gusubira kuri rya jambo ngo ikigufitiye inyungu turebe ingaruka zikirimo ubisobanukiwe ari uko uvuye muri ya masengesho y'iminsi irindwi imana irakubwira ngo ngeraho iyindi ibiri hanyuma ubona rwa rwandiko ruraza urarusoma handitsemo noneho havuyemo n'ayo magambo ko uri igitambo cy'abakurabe mu yandi magambo wewe waratambwe cyangwa se ingaruka uri mu bunyine hari ibyo bagutambyeho abakurambere kera bavuga ngo takindi cyakuraha si amasengesho yanje njenyine kuko n'ubundi narasenze ndavuga ati ngomba kubarikwa mbitekerereza umudamu ndamubwira ati wahamagara muzenga nkamubwira nkazitega nkaja mu Bugande kazamusubirisha akazahamagara abapasiteri bakarahira ariko nza gusanga muzehe sikisi icyo kibazo ababyeyi nta kibazo kibirimo ahubwo ikibazo aho kiri ni njewe nkuko agakiza nakanje cyo nakoze niki harabona gishira inama numva tibarimo babihishurirwa cyane kuko nje nyirazo ni nje wamenyaga uburemere bwa birumvikana bene ibyo bintu umuntu ku giti cye n'Imana ye nibo bamenye ibanga abandi baraguseka rwose bukeye nagiye ku rusengero Karuvari hari hashize ibyumweru nka bitatu urwo rwandiko rushe ngeze Karuvari hari hari giterane cyo gusengera abapasiteri babimika hari harimwo Bishop Bigabo hakabamo na potentezi ryayo amateraniro arangiye ndavuga ati ibintu ntabwo nabisubira nayo ndagiye mbitekerera abakozi b'Imana ndagenda bibaganirije bambajije aya magambo birashoboka uwo muntu ari hehe ndababwira ati uwo muntu n'uyu mwamuvugana birashoboka ndavuga ati byarashobotse byabayeho impamvu ni iyihe ndababwira ati impamvu ni naje tuyishake nango tuyishakira igisubizo nanje impamvu ntayo nzi tuyishakira igisubizo hamwe none we urumva twagufasha iki bambaza ndababwira ati munemereye nje mwombarika arambwira ati taha ejo mu gitondo uzaze tukubarike nataha ngeze mu rugo cyo mu gatondo nazokanye ibyishimo byinshi kuko nari ko numva ngiye gukugwaho umutwaro pageze hari nyuma ya saa sita kurya mwabibonye niko byagenze ibyo simbisobanura mwari muhari umuhango urakorwa nuko cyabindeye kubikora nubwo buryo nabikozemo mwe mwabibonye hariya niyo byavuye byaturutse kure yego kabisa narabibonye kandi ni ubutwari bukomeye cyane kubona umuntu umupapa arimo arabatizwa arimo arabarikwa yara ahubwo byatangaje abantu benshi ariko birumvikana kuko ari ibanga ryawe none si ikintu wagize icya mbere nkubaza famiye yawe ndavuga nka madamu ubimubwira gufata icyo cyemezo ntabwo byakugoye cyane cyangwa se inshuti zawe cyangwa se itorero ryawe cyangwa umuryango ntibyakugoye kuvuga ngo ufate bene icyo cyemezo ego murakoze ahibanze urumva hari mu rugo ninje na madame kuko nitwe twari ko turwana n'icyo kibazo n'amasengesho twarayakoranye urumva iwe ntiyantatiraga ngore kuko yari afite ubara bw'amafunguro yakoze kandi we yari afite ibihamya nk'uko yabonye urwo rwandiko kuko urwa rwandiko rufatika usomeka urufata mu ntoki iwe twabyemezanyeho
ahabanje kungora nababyeyi n'inshuti ko bazabifata nuko bazabyumva ariko ntabonigeze ngisha inama namuzesabwo namugishije inama kuko umuntu yaje gukiza kizwa wenyine umuhamagara n'umuntu kugita iciwe inshuti zanje nabonye ko ninzibwira zirancokora ziraza kumbwira ati bivemo biroroshe kuko bo ntibazumva nahisemo kuvuga ngo mbiganirize umushumba uri buzumve kandi narareze ndavuga ati ne wahe bose nabanyamavuta ariko ninde ushobora kunumva uri umuntu agira inkora mutima azabona ati uri nshobora kumubwira kanumva ndaza bitekereza pasitere baranumva ariko byabanje kungora mu mutwe cyane tekereza ariko nkuko narinzi ko bimfitiye inyungu sinitaye ku ngaruka zizaba hanyu nyuma yaho urabatijwe buriya abantu karasetse abandi barabishima abandi barabicokora none dusohotse yabo wumvise umeze gute mu mutima wawe cyangwa hanze ubu ababyumvise hari ngihe umuntu ahura n'amagambo ubi wewe ubwawe wumvise bimeze gute warabohotse cyangwa wumvishe hari umutwaro abandi bo babivugaho iki comment urumva ntibiba abantu n'abantu takiza kinezeza abantu bose ijana ku ijana na Yesu Kristo yaravuzwe ari Imana yego sikanse ku mwana w'umuntu hari ababyakiriye neza hari n'ababivuze batabyumvise neza ariko la majorite bazumvise neza abanyamwuka bose nta bazumvise neza umuntu uza agakiza wese yazumvise neza utarazumvise n'utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza naho kukijanye n'ubuzima bwanje mu buryo bwa Gikristo rwose narabohotse sinkirwa ndumva nsenga kumva ndimo ndasengera mu busabane bwuzuye n'Imana ibitero nagiraga narasenga nkumva ndimo ndarwa ico cararanga narabohotse rwose okay prince itiki ntukiri rusange yego wowe wabaye intwari urakivuga amateka y'abanyamurenge amateka y'abantu benshi ni ibitambo banabikoresheje neza ni ibitambo za basekuruza kuko basekuruza bacu benshi ntago basengaga baraterekeraga bakagenda batongerera abana n'abantu benshi nuvuga ngo iyo kesi yawe yabaye wewe wabaye intwari ku rwego rushimishije cyane uva mu bubasa ariko hari abandi ni nacyo twakuzaniye hano no gutanga ubuhamya no kugira inama abandi bantu wabwira iki sosiyete wabakangurira gute kuko icyo ni kibazo kiri rusange abantu benshi ntibabaritswe kandi kutabarikwa abenshi bava mu bitambo kandi wakoresha ijambo ryiza cyane bajya babivugiraho abarokore abapasori baza babivugiraho tukaje mu bapfumu ntukagire gute uriya aya magambo bari meza y'amagambo y'abapasori tukagire gute tumumurikiye Imana tumuhaye Imana naho ibyakeraga ibyo uzagire gucya ntuka none wabwira ko abantu bakiri muri ubwo bubata bafite ibyo bibazo wabagiriza ihe nama murakoze inama nabagira ica mbere no kutagira isoni ica kabiri mbahuguraho ibyanditswe byose byera uko bingana bizasohora uhereye mu itangiriro ukagira mu byahishuriwe kandi ntibizasohora ngo bisasohora ku biti n'inyamaswa ni kuri twebwe abana b'abantu kumva ko umuntu wese ushaka agakiza umuntu wese uzi amahoro n'ibyiza biri muri Yesu ntagombye gutinya ngo arimo aratinya amagambo y'abantu ikindi nakongeraho ni ijambo ry'Imana Yesu Kristo na Yohana bakoranye ikiganiro bakoranye ni iki ngiki Yohana ni wabatizaga Yesu Kristo araza ngo amubatize Yohana aramubwira ati yo ntewe ntabwo nakubatize wewe ni wowe ukwiriye ahubwo kumbatize Yesu umva ijambo yamusubije
yaramubwiye ngo reka ibyanditswe bisohore. Icyo yavugaga ibyanditswe ni rya jambo. Twahereye tuvuga ko ijambo ryose rizasohora. Icyanditswe cyose muri iriya Bibiliya kizasohora kandi nitwe kizasohorera. Kidufitiye akamaro. Icyo yasobanuraga Yesu Kristo aho ngaho ni iki? Ni isezerano rya kera ryose. Hari abavuga ngo biriya byari mu isezerano rya kera, mu isezerano bisha, amagambo asa nayo ngayo. Yesu niwe cyitegererezo, niwe nzira. Nimba Yesu Kristo yaremeye agaca bugufi akabatizwa na Yohana, kuko iwe wumva ko uri umunyacubahiro ufite imyaka myinshi cyangwa se uri mukuru, utokwemera ngo ubatizwe cyangwa se ubarikwe. Nkaba nshishikariza abantu gukuramo iyo myumvire kugira ngo babohoke. Hariho n'akandi kabazo. Hari abatabizi, hari abatazi ko babaritswe. Urugero nk'abantu bapfushije ababyeyi babo, babuze ababyeyi babo kera, barumva ntibabizi ko babaritswe. Babo bari mu rusengero agakizwa, nako si no gukizwa. Yavutse iwabo ngo bari mu rusengero, nubwo babandi usanga mu masengero babigize minenegwe, baracakorera ibyaha mu nsengero n'ibiki, haba batabizi. Abo bo bimenya gute? Nabo bazuja gusenga se wowe gabyibuze warasenze iyo minsi irindwi Imana irabikwereka. Nabo ibo bagira gute evangeliste? Wabagiriye nabo babigenze gute kugira ngo nabo bamenye uko bahagaze mu buryo nimba barabatijwe cyangwa barabaritswe? Umuntu n'umenye intambara arwana. Yesu Kristo yadushize inzira zibiri imbere. Imana yadushize inzira zibiri imbere. Yaturekeyemo amahitamo. Amahitamo ni uwo mutima wawe ukubwira ngo ikintu kibi ni cyiza. Ntawireguza ngo ntabwo z'ukuri. Muri wewe umutima uzi kubwira ngo ikintu kibi ikintu cyiza. Izo ni za nzira zibiri Imana yagushizemo imbere. Iyo uhisemo ikibi uburamije Satani. Iyo ukoze icyiza ubugaburiye ubugingo. Icyo mbashishikariza, ije kumbaza ngo ese abari hanze batazi Yesu bataramwakira, ariko uwakiriye Yesu nk'umwami akumva bavuga ijambo, wa wundi rero igikorwa ni ugufata rya jambo akarishyira mu mutima we. Nari mvuze ahantu bavuga ngo kurwana intambara, ni wowe uzi intambara uri mu Rwanda. Simvuze bose ko ariko bameze. Ariko umuntu wese ubona ibintu bitagenda nakurikirana amateka. Urabona histoire iyo uri mukora muri histoire harimo ibintu bibiri. Hariho cause lointe na cause immediate. Immediate ni buriya buzima uvive ubwo ngubwo. Urigera ukavuga ngo ese ubuzima ndimwo niki kitagenda? Giterwa n'iki? Subira inyuma urebe cause lointe. Subira mu mateka y'iwanyu. Subira mu mateka y'ababyeyi. Mbere ko usubira mu mateka y'ababyeyi, uzubanza ukisubira mwe ubwawe. Ukavuga ngo ese ntabwo ugera aho utabanje kwira. Yaba ari njewe tandaro y'ibi ngibi byose. Uja mu buzima bwo kwihana no kwiyeza. Icyo nico bashishikariza. Uja mu buzima bwo kwihana no kwiyeza kugira ngo ugure ubusabane bwawe n'Imana. Mugihe ukoze cya kindi ukumva ati birimo bikunda, uja muri cause lointe. Ikishobora kubitera ni iki? Shobora kuba hari iyo mivumo. Umuvumo umuntu awukura ahantu hatatu. Umuvumo ushobora guterwa nawe ibyaha wakoze ukavumwa n'Imana. Ushobora kuvumwa n'umuyobozi wawe mu mwuka. Ushobora kuvumwa n'Imana na Satani. Imana, Satani n'umuzee wawe mu mwuka. Urumva iyo niyo referensi ugomba gushakira. Mu gihe wamaze gukora ubuzima bwa bwo kwiyeza ukumva bidakunze. Ariko iyo mivumo yose Imana iyikuraho. Biciye mu maraso ya Yesu Kristo. Mu gihe wabaye mu buzima bwa bwo kwiyeza. Rero icyo nshishikariza abantu. Nibabe mu buzima bwo kwiyeza. Bashaka ubusabane bwawe n'Imana. Bihana ibyaha n'ibicumuro. Nibumva bidakunze babishakire rero muri cause lointe iri iyo nyuma. Baje gushaka bashake histoire. L'histoire ukurikirana histoire y'uburyo bakijijwe
yaho bakomoka bazabona igisubizo. Ngose turagushimiye, dushimiye abantu bose badukurikiranye kuri Metos TV ndetse turanashimira n'umutumirwa wacu. Turabizi ko muzukuri tuzakorana ibiganiro byinshi kandi ikintu wakoze ni cy'ubutwari gikomeye cyane. Kirafasha abantu benshi ndahamya nzizera ko kibafasha. Turagushimiye cyane ko twitaba. Turashimira n'abadukurikiranye bose ndetse kandi turanabasaba ko mwadupromotinga kuri Metos TV, muduha subscribe, muduha like, muduha share ndetse munakora comment kugira ngo ibiganiro byacu byose biryoshe mukomeze kubikurikirana uba kandi bidatinze. Murakoze cyane, naho ubutaha.